Вырежем копты. Отходим к этому суверенному гани. Ibintu mvuga ni ibintu byumvikana kandi bigaragara cyane. Umunyarwanda w'umuhanga yaravuze ngo uhiriye mukwe ntadapfunda imitwe. Yego, bishatse kuvuga iki kugira ngo abakunzi ba Vista Joy babashe kuba bamenya icyo uwo mugani usobanuye bere kubyumva gusa? Icyo bishatse gusobanura ni iki n'iki ngiki? Uyu mu perezida wa Congo Felix Antoine Tshisekedi kuri ubu ngubu M23 isa naho iri kumutwikira mu nzu ye, kandi noneho imiryango y'iyi nzu isa naho ifunze. Ubwo rero umuntu uri guhira mu nzu ni ibintu byumvikana nyine agerageza kuba yashaka uko ahunga uwo muriro mu nzira icyo ari yo yose yabona yamusohora muri iyo nzu. Tubihuje n'urugamba rero ruri kubera ahangaha mu burasirazuba bwa Congo. Kuba uyu muperezida wa Congo ari kohereza indege ndetse n'ibitwaro bigiye biremereye bitandukanye ku mipaka wenda y'ibihugu bigiye bihanye imbibi nk'u Rwanda n'ibindi bihugu ntazi, ni igikorwa cy'ubugwari. Ibingibi nta bwenge bubirimo, nta filozofi. Gute niba uyu muperezida none hatuvugana ahanganye n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 bakaba bahanganiye mu gihugu cye mindani, uyu mutwe witwaje intwaro ukaba uri kugenda ufata ibice bigiye bitandukanye by'iki gihugu, ikindirwa ni uko perezida yakohereza intwaro ku mipaka y'ibihugu bihuje imbibi nawe, cyangwa ni uko yakohereza intwaro ku rugamba aho ibi bisirikari bigiye bitandukanye biri gufasha iki gisirikari cye guhangana n'uyu mutwe witwaje intwaro M23. Cyumvikana ni uko icyari cyaba cyiza ari uko ibi bitwaro byose ari kumena ku mipaka, ahubwo yari yabyegereza ingabo ze zikabikoresha zihangana n'uyu mutwe witwaje intwaro M23. Naho se kugenda akajya kubiparikinga ku mipaka bisobanuye iki? Bivuze iki se? Byamufasha iki? Ni ibintu bigoye cyane, ni ibintu utanabasha kwiyumvishamo. Ni ibintu bidasobanutse, ni igihunga n'ubwoba n'umujinya yifitiye biri kumutera kuba yafata ibi bitwara akajya kubishyira ku mipaka, kandi ibi bitwara nawe ubwe abizi neza katakinisha kurasa. Ariko ubundi mu byo uvuga ujye utekereza kuriya ko ari umusevire? Kuba ari umusivile ni ibintu bigaragara, ni ibintu byumvikana, n'ibikorwa bye rwose birabigaragaza. Ni umusivile uri aho ngaho, ariko ntago kuba ari umusivile ntago bishatse kuvuga koko yakora amabi cyangwa se agafata ikiremwamuntu akagitesha agaciro, kumva ko miliyoni icumi zose zatangiye kujya zibarurwa tukamenya amakuru ko zavuye mu byazo zikaba zaragiye muri Masisi ndetse n'ahandi na za Minova habayemo ibibazo bikomeye cyane. Ubwo muri utwo duce turimo tugenda tubabwira twagiye dufatwa na M hakiri kare. None bwana munyamakuru, ikigo cy'ubutasi ane kiri kugenda kigaragaza ibihuha bidasanzwe kuri weho, urabiha iyihe shusho? Kandi tuzi yuko icyo kigo cy'ubutasi ari icy'ubutegetsi bwa Congo. N'ubundi kuba iki kigo cy'ubutasi cyegamiye kuri leta ya Congo ntabwo cyayivuga nabi. Garagara ntabwo twashingira cyangwa se ngo duhe agaciro iby'iki kigo cy'ubutasi kiri kugenda kivugira, kuko usibye n'iki kigo na perezida ubwe ari kugenda yivugira amateshwa, ari kugenda avuga ibintu noneje akavuga ibindi, kandi ibintu bitandukanye. Ibintu biri muri Congo rero mu bijyanye n'ubunyamakuru n'ibiki ntabwo ari ibintu twashingiraho ngo tubihe agaciro. Ni ibintu bitumvikana, ni ibintu bidafite ifoto, ni ibintu bidafite ifome, ni ibintu mbega biri aho ngaho nk'ahantu hari kubera urugamba cyangwa se hari kubera intambara, n'abantu badatekanye aba mu buyobozi. Urabona kuko usibye no mu baturage basanzwe, niba umusirikare wa Congo ari gufata undi musirikare wa Congo baherewe imyitozo hamwe baziranye akamwica ngamuhoye ubwoko, nawe can you imagine? Bakoranye kosi, barinjiranye, bamaranye igihe,
none ni gute umusirikare ahindukira akavuga atari ko uturuka mu buhe bwo ko tabimubajije mbere ahandi bakoraga ikosa k'ibyo batabirebyeho bari kwinjiza abasirikare rero ubuyobozi bw'iki gihugu cya Congo bufite ihungabana ndetse rinakomeye cyane none se bwana munyamakuru mbabarire nabwo mbashije kuba nagucamo mu ijambo mo hagati ndakwinginze rwose ndahita mwakanya uhita ukomerezaho none kugeza kuri izi saha hari ubwo bagifata umuturage usanzwe uvuga ururimi rw'ikinyarwanda bamushyire mu gisirikare cyangwa se byahozeho kera none se nyakubahwa nanjye gatoya niba abarinjije abasirikare mu kazi bitaye ku rurimi bavuga ibintu by'ururimi bari kuvuga bije gute biturutse he ibyo bintu ariko umenye kuko byahozeho mu gihe cy'abantuza cy'aba Mumbutu n'aba Joseph Kabila bose ntabwo ari byubu none se niba byarahozeho kubera iki bafasha abasirikare bakabinjiza mu gisirikare cyabo kandi bazi ko bavuga indimi zitandukanye nge narinzi ubu kugeza kuri izi saha ari nayo mpamvu twabashije kuba twagutumira nge ejo bundi nagiye kureba ikiganiro cyawo cya Inganji TV numva birashimishije cyane mbonye bishimishije cyane uzi kuko nakwandikiye kuri email yawe nubwo wabo wayibonye bitinze gusa ndagushimira kuba warashubije Imana ishimwe ndareka mbanze mbigushimire yego amaze kureba ikiganiro cyawe cya Inganji TV ndaje ndavuga ati nabwo nagutumira kuri Mr. Joinder ubashe kuba wabyanga nabwo twareba izindi nzira ariko ndagushimira kuba waraje tukaba turi gukora nanga bamusaba ibiganiro bimwe na bimwe natazi ukaba wansobanurira ariko ngiye kugeza kuri izi saha bitewe n'uko nsobanuriye ndumvishe nabwo narimbize bimwe na bimwe menye ko babinjejagamo ariko ngiye nabwo nari nzi koko bajyagamo n'ubundi nari nzi koko byahozeho kuva kera uya ni ibintu byumvikana kandi binagaragara aba baturage bavuga ikirimi cyangwa se ururimi rw'ikinyarwanda nabo binjijwe mu ngabo za leta ya Congo batitaye ku rurimi umuntu ari kuvuga ahubwo bashingiye ko yujuje ibisabwa gusa kandi koko ni ibintu byumvikana ariko kuri ubu ngubu kubera kudashyira hamwe no guhuzagurika kuri leta ya Congo nicyo cyatumye bahindukira baravuga ngo none abasirikare bavuga ururimi rw'ikinyarwanda qu'est-ce qu'il y a bavuga ururimi rw'ikinyarwanda batangira guhohoterwa batangira kwicwa no gukorerwa jenoside ibingibi ntabwo ari igikorwa washimira umuntu ntabwo ari igikorwa kibi cy'ubutwari ni igikorwa cy'uburwayi niba izi ngabo ubwazo ziri gutahiriza umugozi umwe sibyo yego ari ingabo z'igihugu kimwe yego zagakwiye kurasana nabo zirasana anganye ku rugamba ntabwo zagakwiye kwisubiramo zo ubwazo ngo zihindukire zirasane none se mu makuru twakuruye ezo bundi tuzi yuko FARDC iri kurwana na FARDC na M23 gusa n'abandi FARDC ntabwo iri gusubiranamo yaba iri gusubiranamo cyane ngo biri gusubiranamo FARDC ubwayo iri gusubiranamo FARDC yo iri gusubiranamo mbega abasirikare ba FARDC navuga abo barumwe kuri ubu ngubu nta murongo w'urugamba bafite ni nayo mpamvu bari kugenda batsindwa ku rwego ruhambaye cyane FARDC ifite umwanzu uyirwanya M23 yego ndakumva aho ngaho rwose ndagukurikira nanone FARDC ikagira umwanzu uyirwanya uyirimo FARDC ikirwanya ubwayo ni ibintu byumvikana kandi byoroshye cyane ko M23 itsinda FARDC kuri uru rugamba aho M23 iri kurwana na FARDC FARDC nayo ubwayo igahindukira ikirwanya ariko none hano hari utwandikiye komateri iragira iti
ubu kugeza kuri izi saha ndimo mbakurikira gatanu kuri gatanu ngo gusa uwo munyamakuru namukunze ati azakomeze aze mu kindi kiganiro gusa nimba hari ibindi bishya bikomeye cyane byo hakurya za Nyiragongo ngo yahadusobanura uburyo hifashe ngo twe tubandikiye turi mu gihugu cyo hanze muri za Uganda twavuye mu byacu barabidutesha uyu muntu nicyo wamusubiza Ni ibintu byumvikana niba baravuye mu byabo opoe n'ubundi namuhereza ihumure ko wenda hari ibintu byumvikana burya abwana Mr. Joinder yego umuntu nafata ibyawe akabikunyaga kadafite ubushobozi bwo kubikuraho biri uzamureke yaza bari kurwana n'ubusa n'ubundi saha kusa uzagaruka mu byawe ho bari rwose nibagire gutuza muri bo bumve ko amasambu yabo aho bayasize niho bazayasanga ntabwo aba bayabakuyemo bafite kuyaterura aho ari nta mapine afite ngo bazayasunika bajye kuyegeranya na yabo oya ntibishoboka kandi leta ari iyabo abarimo barwanya abo ba m n'abaturage iyo leta ari iyabo bemeye ko byisubiza leta ariko zirahinduka leta zirahinduka nimba none se reka reka aka kantu tukajye imaka nimba zihinduka kuki bemeye gutora indi manda ya kabiri rero ibintu bya politiki ni nkuko nahereye kare mbikubwira ntabwo ari ibintu wapfa kwinjiramo kubonye abaturage ba Kongo baragira bati twebwe n'ubundi uyu muperezida tuyoboye ntabwo twigeze tumutora ntabwo tuzi inzira byaciyemo kugira ngo abatuyoboye kuri ubu ngubu n'ibindi byose ni uko rero ariko nibahumure uyu mutwe twaje intwaro M23 icyo nicyo bari kurwanira icyo nicyo bahirimbaniye barashaka gusubiza ibintu ku murongo umuntu agahabwa agakira akwiriye ivanguramoko rikavaho sibyo ndetse n'abavuye mu byabo bakabisubizwa icyo nicyo M23 iri kurwanira ubwo uyu muntu ahise adusubiza ati murakoze cyane rwose ngo nanjye nicyo cyatumye nkukurikira kandi nkaba kuri izi saha nkwishimiye cyane urukumva koko akwishimiye yego arakoze cyane Imana imuha umugisha kandi nahari rwose agubwe neza hari andi waduha